imyaka y'igihumbi magana cyenda na mirongo itandatu ifite uruhare rukomeye mu mateka y'u Rwanda. Ni amateka u Rwanda rwanyuzemo asa naho ashoreranye cyane kandi asa naho afitanye isano rya hafi kugera mu kinyejana cya makumyabiri. Ni amateka yagejeje ku ndunduro ubwami bwari bumaze imyaka irenga magana mu Rwanda, bukurwaho mu buryo bamwe bavuga yuko budafututse, ndetse benshi bakavuga yuko bwakuweho n'abantu bifuzaga gufasha Ububiligi gutegeka no kugenzura u Rwanda mu bundi buryo bwa politiki. Iyi myaka kandi niyo u Rwanda rwahindutsemo Repubulika, ruhindura ibirango, imiyoborere n'intangiriro y'icy'abanyamateka bavuga yuko ari ikigerageza rya Jenoside yakorewe Abatutsi ahagana mu 1963 nibwo iri gerageza ryabaye. Mu bidakunze kugarukaho cyane muri aya mateka, urebye n'imiyoborere ya Gregoire Kayibanda wabaye Perezida w'u Rwanda nyuma y'ubwigenge. Uyu nguyu akomoka i Gitarama, yari inshuti y'akadasohoka y'abategetsi b'Ababiligi, nubwo rimwe na rimwe bajyaga banyuzamo bagakankamirana. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo ari kure ariko tugufasha guhahirayo mu Bushinwa, naho ni hakurya ariko ni mudutumeyo kimwe na Dubai. Dufite n'umwihariko wo kugutumiriza imodoka muri Canada ikakugeraho vuba. Izina ryacu ni Iguriro. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0781 81 61 80. Kayibanda ajya kujya ku butegetsi yari yarabanje kwemera yuko atazarenza manda ebyiri, imwe imwe igizwe n'imyaka itanu. Nyamara amaze gutsindira manda ya kabiri, ibintu byahinduye isura. Ubwo ni mu ishyaka rye rya MDR hadukamo ibice bitandukanye, byanasize bamwe mu badepite n'abandi banyepolitike bakomeye birukanwa mu kiswe guta umurongo. Iyo myaka kandi yabereye mibi cyane Perezida Kayibanda, kubera yuko no mu gisirikare umwuka ntabwo wari umeze neza. Batangiye kumurambirwa by'umwihariko abakomoka mu bice by'amajyaruguru, babonaga ubutegetsi nk'ubwikubiwe n'abantu baturuka i Gitarama mu ntanzi z'urugo kwa Perezida Kayibanda. Muri icyo gihe nanone Perezida Kayibanda yatangiye kugaragaza ibimenyetso by'umuntu utameze neza, ndetse biza kugeraho atarakigera ku kazi kubera umunaniro ngo wari ukabije cyane. Iyi ndwara y'umunaniro ukabije yazahaje Perezida Gregoire Kayibanda mu myaka y'1970, aza no gushaka kwegura ku mwanya wa Perezida ngo ashakwe undi wamusimbura kubera umunaniro ukabije, ariko guverinoma irabyanga. Mu ntangiriro z'ubutegetsi bwe mu Rwanda ibintu byasaga n'ibigenda neza, cyane cyane mu ishyaka rya MDR Parme Hutu, ndetse benshi bamubonagamo icyerekezo cy'ubuzima bushya, dore yuko we ubwe ari we wari warashinze ishyaka nyuma yo gushyigikirwa n'Ababiligi bakaza gukuraho ubwami bwari bumaze imyaka amagana mu Rwanda. Akijya ku butegetsi, Kayibanda yatowe n'abadepite muri manda y'imyaka ine yagombaga kuzarangira mu 1965. Mu mwaka w'1962 ubwo u Rwanda rwabonaga ubwigenge, hatowe itegeko nshinga rishyiraho umubare wa manda ebyiri kuri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Manda imwe imwe ikajya imara imyaka ine. Manda yatorewe mu 1961 yarangiye mu 1965, yiyamamariza kuyobora indi manda yagombaga kurangira mu 1969 aranayitorerwa. Mu buryo bugaragara kugera mu 1969 Kayibanda yaramaze kuyobora manda ze ebyiri zirangiye, ariko we ntabwo ariko wabibonaga, ahubwo yumvaga yuko amaze kuyobora manda imwe, kubera yuko ya mbere yatowe itegeko nshinga riteganya manda z'umukuru w'igihugu ritari ryatorwa. Mbere yari yatowe n'abadepite aho gutorwa n'abaturage. Mu 1968 mu ishyaka MDR Parme Hutu ari naryo ryasaga n'iryemewe mu gihugu, havutsemo imvururu. Bamwe mu batangiranye iri shyaka na Kayibanda batangira kumwivumburaho banenga cyane imiyoborere ye. Mu nyandiko yo mu 2010 yabagaragaza Tadeyo wabaye umudepite akaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri Repubulika ya mbere, yagaragaje yuko nyuma y'1965 ruswa, ikimenyane n'indi myitwarire mibi
yatangiye kwigaragaza mu buyobozi bw'u Rwanda, mu bayobozi batandukanye ndetse no mu bacamanza, kugera aho byavuzwe cyane bikagera no ku muturage wo hasi. Ibintu byarushijeho kuba bibi mu 1968, ubwo bamwe mu bikomerezwa byo muri leta ya Kayibanda byabonaga yuko afite imigambi yo kwiyamamariza manda ya gatatu, kandi itegeko nshinga ryaravugaga manda ebyiri gusa. Muri uwo mwaka bamwe mu badepite ba MDR bakoze raporo yagaragazaga imiyoborere mibi. Iyo raporo yavugaga yuko hari abayobozi bakuru b'igihugu bakwiye kwegura. Ku munsi wa nyuma wo kwemeza iyi raporo, ishyaka ritera ubwoba abadepite bakoraga iyo raporo. Birangira iyo raporo batinye kuyemeza ntiyajya hanze. Igitabo kivuga ku buzima bwa Perezida Grégoire Kayibanda, Tout ma vie pour vous mes frères, cyanditswe na Baudouin Paternostre, kivuga yuko itegeko nshinga ryavuzaga Kayibanda kongera kwiyamamaza. Iryo tegeko ryavuguruwe mu 1969, noneho rikuraho umubare wa manda ntarengwa, ahubwo manda imwe igenerwa imyaka itanu aho kuba imyaka ine nk'uko byari bisanzwe mbere, ndetse n'imyaka 60 ku mukandida ushaka kuba perezida yagombaga kuba atarengeje ivanwaho. Kuri aba bayobozi n'abarwanashyaka ba MDR parmi Hutu bari bamaze kurambirwa Kayibanda, babaye nk'abakubiswe n'inkuba kubera yuko inzozi zo kubona undi perezida wa musimbura zari ziyoyotse. Igitabo cya Pernostre kiravuga kiti, ba bantu bakekaga yuko guhererekanya ubutegetsi bishoboka, cyangwa se bakumva yuko ubutegetsi bwahabwa abandi, bahise babona yuko bidashoboka, batangiye kumushinja ironda karere, cyane cyane gutonesha abaturuka igitarama no mu majyepfo y'igihugu, cyane cyane ibutare. Kayibanda rero amaze kubona yuko bamwe bashinganye ishyaka batangiye kumumenyera no kumureba nabi, yatangiye kugenda basimbuza muri guverinoma, ashyiraho abandi icyo gihe bari bakiri batoya bari barangije muri kaminuza. Noneho umujinya wa babandi wiyongera kurushaho. Ibintu byarushijeho gukomera ubwo n'abasirikare bakuru, cyane cyane abo mu bice by'amajyaruguru, batangiraga kwivumbura bamushinja gutonesha abakomoka mu bice bimwe by'igihugu, Gitarama na Butare. Kayibanda bivugwa yuko mu mwaka w'1969 yatangiye gucika intege no kugaragaza kwiheba, kubera kubona bamwe mu bantu bahoze ari inshuti ze za hafi batangiye kumurwanya. Paternostre mu gitabo cye ati, hari ubwo kenshi yajyaga agira irungu ryo kuba iruhande rwe atari kumwe n'abayobozi bakuru bahoranye kera, yagiye akura mu duce twabo nyuma bakagenda bamwitaza kubera ubuzima. Kwigunga no kwiheba kwa Kayibanda byarakomeye cyane, biza kumuviramo indwara, kubera yuko icyo gihe yasaga n'uhanganye n'ibibazo by'igihugu, ariko anahanganye n'abantu bahoze ari inshuti ze kandi magara. Ntabwo ari ibintu byari byoroshye cyane. Benshi muri aba bantu bamushinjaga yuko yaryohewe n'ubutegetsi akarenga ku masezerano. Inyandiko z'ibanga z'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA zo ku itariki 10 mu 1970 zigaragaza yuko Kayibanda yagezaho arwara indwara y'umunaniro ukabije cyane w'ubwonko, agasaba yuko yegura, ariko abaminisitiri be ngo barabyanga icyo gihe. Izi nyandiko zaragiraga ziti, biravugwa yuko Perezida Kayibanda w'u Rwanda arwaye umunaniro ukabije, ari gupanga gufata ikiruhuko akajya Burayi. Icyifuzo cye cyo kwegura yerutse kwamaganwa n'abaminisitiri be, ahubwo bamushinja yuko ashaka gushyiraho perezida w'agateganyo. Izo nyandiko zibanga zakomezaga zigira ziti, muri iyi minsi ubutegetsi bwa Kayibanda bwacitse intege cyane, ku buryo aza gake cyane mu murwa mukuru wa Kigali avuye mu mirima ye Igitarama, kandi asigaye agaragara gake cyane mu ruhame. Ku butegetsi bwa Kayibanda u Rwanda rwabaye nk'urutagaragara cyane, ku buryo byasaga naho Abanyarwanda bakwishimira impinduka izo arizo zose mu buyobozi, nubwo zaba impinduka sinzi bacyuho. Mu buyobozi bukuru bw'ingabo, abasirikare bakuru bo mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba nibo bari biganje. Abangaba nabo bari baratangiye gutera umugongo Perezida Kayibanda. Paternostre mu gitabo cye yagarutse ku munaniro ukabije cyane wa Perezida Kayibanda, yarasigaye agaragaza kugera nubwo abasirikare buririye ku bushobozi bukeya yarasigaranye bakora kudeta. Mu gitabo cye
Paternostre yaragize ati abo basirikare bato babonye umunaniro Kayibanda yarasigaye afite n'umutima uhagaze kandi uhangayitse batangira gutekereza kureka inshingano zabo za gisirikare ahubwo bakajya mu myanya y'ubutegetsi bwa gisivili biyumvagamo uburyo bushya bwo gutuma igihugu gikomeza kujya mbere abandi bakomeza kubyuririraho mu nyungu zabo bwite. Andrea Sebatware wahoze ari ministre w'umutekano muri leta ya Kayibanda nawe mu 2016 yavuze uburyo Kayibanda yarananiwe cyane ndetse ko hari abaministre ngo bajyaga kumushaka iwe bamukeneye cyane ariko bakamubura icyo gihe aryamye. Yaragize ati Kayibanda koko icyo gihe yarananiwe. Icyo gihe Kayibanda ntabwo abonekaga rwose kumubona byari igitangaza tukamushaka iwe shwi kumanywa kenshi yabaga aryamye ntabwo yabonekaga baratubwiraga ngo ntabwo aboneka nyamara abagari we aryamye niyo yabagari Kigali ntabwo yagaragaraga. Paternostre mu gitabo cye avuga yuko mu ntangiriro z'1973 buri wese yabonaga yuko impinduka z'ubutegetsi mu Rwanda ari ikintu gishobora kuba cyane hashingiwe ku matora ya Perezida n'Inteko Ishinga Amategeko yarateganyijwe mu kwezi kwa cyenda uwo mwaka ndetse nanone hagashingirwa ku mvururu zari zimaze iminsi mu gihugu. Abanyarwanda bo mu gice cy'abahutu bakomeje kumenesha abandi Banyarwanda b'igice cy'abatutsi byabaga kenshi mu mashuri no mu mirimo ya leta ariko bikagaragara yuko leta ya Kayibanda nta kintu ikora kuri izi mvururu. Uko kunanirwa guhosha imvururu z'abantu bibasiraga abatutsi nizo Habyarimana yuririyeho ahirika Kayibanda ku butegetsi mu kwezi kwa karindwi mu 1973 haburaga amezi abiri gusa kugira ngo amatora rusange abe ariko bikavugwa yuko nubundi ako kavuyo katerwaga n'abasirikare kugira ngo babone ibirego bashinja perezida bamuhirike. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo ari kure ariko tugufasha guhahirayo mu Bushinwa naho ni hakurya ariko ni mudutumeyo kimwe na Dubai dufite n'umwihariko wo kugutumiriza imodoka muri Canada ikakugeraho vuba. Izina ryacu ni Iguriro. Dukorana n'amasoko mpuzamahanga kuri murandasi nka Amazon, Alibaba, eBay n'andi menshi. Bigatwara hagati y'iminsi 7-14 ngo ubone ibyo wadutumye. Turi aba mbere muri shipping hano mu Rwanda. Ku kiguzi kiri munsi y'amadolari 2000. Turaborohereza mu kwishyura 50% gusa mbere. Anduka zayishyura umuzigo wawe wageze mu Rwanda. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0781 81 61 80 cyangwa udusure kuri website yacu ya eguriro e na e ebyiri eguriro.com.